Iki ni gice cya gatatu kisobanura neza kubisubizo by'ibizamini byasohotse bya leta mu Rwanda abanyeshuri ba senior 6 bityo rero nkatwe ku bw'umwihariko abanyapolitike n'abana bacu b'abanyapolitike bayiga mu Rwanda bahura n'ibibazo by'umwihariko nk'ubu nkanjye abanjye bigaga turi mu bibazo narashimuswe inshuro umunani eshanu bajya kundoga kuntera inshinge z'ibirozi indera noneho bahandi izindi inshuro eshanu bajya kumfungira ahantu hatandukanye muri serikeye impambiri wa maboko n'amaguru no mu rukenyerero mpaka muri serikeye ngo baba kamfungiranamo nkamaramo iminsi ijana na makumyabiri murumva ko twari mu kaga twari mu kangaratete batazi aho mpere ye naraburi wirengero barashakishije bahugiye mu kunshakisha mu gihugu hose inzego z'ubutegetsi bwa FPR inkotanyi bubahakanira ngo nta na hamwe bambonye ntibanzi ibintu nk'ibyo bahakana ariko iyo mihangayiko yose bayinyuzemo bagenda babifatanya no kwiga basunika bahangana Imana ibafashe itabara hirya hino bo bashakisha ubudahwema butaruhuka nanjye ndiyo mbonabona nitwa urwubuzo gutyo mbonabona muri Repubulika y'u Rwanda bityo rero ariko bashoje icya leta nabo bibonye mu rutonde rw'abatsinze kubera isi yabaye umudugudu Imana yawugize umudugudu wa bose Imana yakoze umuti katubumve utsindagira urahejeje Yego natwe turabashimiye cyane. Murakoze. Namwe murakoze mutushimirira abo bose batsinze cya leta mu gihugu hose. Abatronkome na primeri twarabamenye none namwe abasinya 6 namwe tumenye ibisubizo byanyu byasohotse kuri iyi tariki enye z'ukwa 12/2023 saa 7 byari bigeze hanze minisiteri y'uburezi ibihagejeje urumva kuri satelite za Rwanda twari duhagaze bwuma bumetarike nizere ko aho muri muramahoro kandi nimuze kugira ibyishimo bikabije nabyo ntabwo ari byiza ni ukwiyakira biringaniye mu kiyorosha nk'igiperezo mu kirere sawa mugire ijoro ryiza n'iminsi myiza kandi mihire muzuzure mu minsi mikuru neza mu mahoro yego murakoze cyane yego Ingando muzazirangiza kuwa mbere sawa muri uku kwa 12 sawa ikizamini cya leta cyasohotse amakuru wayamenye cyo cya senior 6 2023 mu kwa 12 tariki enye saa 7 z'amanywa cyari kimaze kugera muri public muri rubanda nawe tubwire bamaze kuyatangaza minisiteri y'uburezi yayakuyeho umukungugu wabimenye yego nabimenye wabimenye utangira ubibwira uko witwa nitwa Barafinda Sekikubo nigaga kayonza modani muri combination ya PCB ni physics chemistry and biology na biology nta yandi masomo gerekaho entrepreneurship no ikora nayo irimo na general study ubwo ubushize ubwo twatangaza ko mwasohotse mu gukora icya leta ko mwakoze icya leta harya mwavuze ko muzatsinda muzayuzuza mwari mwavuze gute kugira ngo abantu tubibutse uko wari watangaje
wari wavuze kuzagi uzacyuzuza ko byavuze byagenze kuzagitsindwa byari bihagatse bite cyari nago umuntu avuga ko yabyuzuza cyangwa satsindwa gerageze no no wagerageze cyangwa watsinze cyangwa watsinzwe nagerageje ni wabonye angahe nabonye 43 kuri angahe kuri 63 43 kuri 63 kuri 63 ubu wabuze angahe kugira ngo wuzuze wabuze angahe ubwo si 17 ubwo ni ikihe wifuza kubwira abantu bose ku isi cyane cyane abo mwiganye abashojanye nawe abatsinze n'abatatsinze n'abarimu nabo bazakumva bose bose abakwigishe bose bose n'inshuti zawe urababwira iki nababwira nabifuriza umwaka mushya kusoza neza bari amahoro kandi bari mu rugo ndetse banasenga uwuhe mwaka kutawuvuze hanyuze imyaka myinshi hazanyuraho imyaka myinshi ntibamenye iyo ari yo gusoza uyu mwaka turimo wa 2023 bagataha undi bakajya mu wundi mushyashya nawo gutyo gutyo wa 2024 nawo bakazawitwaramo neza bakazawusoza neza ni ukuvuga n'uyu 2023 nubwo usigaranye iminsi mike ariko bisaba kwitwara neza kugira ngo bawusoze neza yego ubwo nizere ko ikizamini wagisoje urugamba warutsinze byarangiye oya ntabwo birangiye ntibirangiriye aho ubwo rero katubifurize ijoro ryiza natwe twari kuri satellite za ruda tukonekting abakure nabo hafi bityo rero nizere ko mumeze neza ibisubizo bije mumeze neza kandi mwabyakiriye neza yego naribi nta kibazo sawa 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 reka isi yose iraza kubimenya ngo yo haza kuba babonye buruse ubu byarahindutse se nta buruse bari bubone ngo byarahindutse ngo basigaye bafata ngo abana bake byibura nk'icumi ngo ababura y'icumi abantu icumi abantu icumi babanza nibo bahabwa buruse muri leta noneho ababonaga buruse bose FPR inkotanyi yayibakuyeho ubu ngubu baha bake none se kabila we ubushize si yabonye 5-2 se mpamvu yiga nuza iya niverisite kisiti bana 50 yabajya kisiti nawe yakakukoze kisiti kubera ko nyine bikaze biba bikaze bashobora no kwita imuha bashobora kutabaha kisite ubwo bizaterwa n'aho minisiteri y'uburezi izaba yabohereje ibyo izaba yabageneye yabategetse nibyo bazubahiriza harya wamenye ayo bagize spabnesi ngo yabonye 43 kuri 60 fifth we yabonye angahe 5-2 kuri 60 undi yabuzeyoho 17 yuzuze undi yabuzeyo 8 yuzuze
nuko pabo nuko ari PCB nyine iyo ari igisekisiyo cy'igenzi cyaba hanyanyaza nakabira yavuze ngo ngo pabo ni kimene ndagata ko muri PCB kubona ntabwo biba byoroshye.